Imana ikinyemeza cyase cyakwemeza nawe ku Imana iriho iyo ntago icyambe nago z'ukuntu uri kwisi nago z'uko hageze Impinga TV Yesu n'izina ryamamaye cyane ataravuka avutse apfuye ndetse azutse kugeza asubiye mu ijuru akoze ibintu bitigeze bikorwa n'undi wese mu isi Yesu agitangira urugendo rwo rwivuga butumwa yiyegereje intumwa 12 ku ikubitiro baragendana bagasangira bakaririmbana n'ababigishwa 12 igihe babaga bamaze gusenga nk'uko biri bigaragaza yagendaga acishamo nk'umwigisha wabo mukuru akabamenera amabanga y'ubwiru bwa data wa twese nubwo kuri bamwe byasaga n'inzozi Mu buzima bwabo bwose babanyemo yavugaga cyane imigani arimo arigisha ndetse baba biherereye yasoje inyigisho ze mu bantu rusange bakamubaza ibibazo byose bifuza mu ijambo ry'Imana cyangwa si ibyo yahoze avugaho agahera ko akabasobanurira Ibi birumvikana ko babaga baganira mu buzima bagendanagamo basuhuza abantu akora ibitangaza ndetse akagaragara mu mbaga nyamwinshi abwiriza ubwo buzima bwose yakoreshaga ururimi bumvaga abantu bariho icyo gihe ururimi nk'igikoresho cy'ihanahana makuru Nubwo atari yarabyawe habayeho uburyo bwa kimuntu 100% birumvikana ko atakomokaga ku mugabo ahubwo yari urubyaro rw'umugore rwahanuwe n'Imana nk'umuhanuzi mukuru mu gihe cya Edeni Imana igirana ikiganiro cy'imyanzuro idasanzwe n'inama y'igitaraganya arimo Satani mu isho y'inzoka Adamu ndetse na Eva nyuma yo gucumura kw'aba bombi Yesu byafashe imyaka myinshi cyane cyane mu maso y'abana b'abantu ariko Imana yo ibibona nk'ejo bundi kumana n'igihe gito maze yohereza umwana wayo Yesu Kristo ngo akosore ayo mahano yarabaye uyu mwana wayo ntiyarasanzwe nubwo yabanaga n'abasanzwe nkuko yavukiye mu muntu kubw'imbuto y'umwuka yagombaga gutera intero nyirurugo atera Yozefu kurikira wumve neza Dusubira inyuma gato mu isezerano rya kera ururimi rwavugwaga n'ubwoko bwa Isirayeli rwari igiheburayo muri iyo myaka yose amateka agaragaza ko ahagana mu mwaka wa 586 baje kujyanwaho bunyago i Babuloni ahangaha batangiye kuvuga ururimi rwitwa Ikinyarameya Ikinyarameya ni mushiki w'ururimi rw'igiheburayo abanyagano b'i Babuloni nirwo bakoreshaga igihe rero Yesu yazaga mu isi ikigiriki cyari kiyoboye hirya no hino ku isi aho ubwami bw'abami bw'abaroma bwari bwarigaruriye Yesu yavugaga ikinyaramu cyangwa se ikinyarameya biturutse ahanini ko yakuriye mu duce twabarizwagamo abisirayeli bakoreshaga ururimi mu duce dutandukanye nk'ahitwa i Nazareti Kapernaum ndetse n'i Galilaya iki kinyaramu cyavugwaga kuva ku basaza kugeze pfiyo mu rubyiruko nimwe mu mpamvu nyamukuru yatumye Yesu ari rwo rurimi yibandagaho abwirizamo kuko yahamaze igihe kinini cy'ubuzima muri utwo duce nakubwiye igihe yari ku isi Nubwo hari indi mishami no kuvuga dialect mu miryango imwe n'imwe y'Abisirayeli Yesu yashimye gukoresha urwo rurimi ikinyaramu muri iki gihe kandi kiratini cyari ururimi rukoreshwa mu butegetsi bw'ubwami bw'abami bw'abaroma ntabwo rwavugaga n'abantu benshi gusa abahanga bararwifashishaga mu kazi kabo nk'intiti nyinshi zarwifashishaga mu nyandiko zitandukanye n'ubushakashatsi amagambo yo kumusaraba hejuru y'umutwe wa Yesu Kristo yari yanditse mu ndimi eshatu igiheburayo ikilatini n'ikigiriki nk'ikimenyetso cy'uko havugwaga indimi nyinshi muri icyo gihe ngoma y'ubutegetsi bw'abaroma ubwami bw'abami hakoreshwaga indimi nyinshi impamvu ayo magambo yanditswe ku musaraba muri izo ndimi nyinshi byari ikimenyetso cyashoboraga korohereza umuntu wese kumenya icyo uwo ubambwe hagati azira p
Pilato ni we yandikishije ku musaraba icyo gihe ngo Yesu w'i Nazareti umwami w'Abayuda. Ibi Abayahudi babashaga kubisoma neza neza badategwa mu ndimi eshatu bitewe n'urw'umwe umwe yumvaga. Inkuru wasoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice 19 umurongo wa 19 kugeza kwa 20 ngo Pilato yandika urwandiko rushyira ku musaraba rwanditswe ngo Yesu w'i Nazareti umwami w'Abayuda. Urwo rwandiko benshi mu Bayuda bararusoma kuko ahantu babambye Yesu hari bugufi bw'umurwa kandi rwari rwanditswe mu Ruheburayo no mu Roma no mu Rugiriki. Ni inkuru wasanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana mu bice 19 umurongo wa 19 kugeza kwa 20. Wakibaza uti ese Yesu Kristo we yavugaga ikinyaramea gusa muri iyo si y'indimi nyinshi? Oya, siko bimeze. Nubwo ari rwo rurimi yakoreshaga cyane ariko yarazi n'izindi ndimi. Mu gihe cye ururimi mpuzamahanga rwari Kigiriki. Yesu nawe yarakivugaga kuko muri Bibiliya tugenda tubonamo imvugo nyinshi yagiye akoresha atiye amagambo mu Kilatini ndetse yanakoreshaga Igiheburayo cyane iyo yakomozaga ku byanditswe byera, ni ukuvuga isezerano rya kera. Yanagikoreshaga by'impaka n'abasaza bo mu idini ry'Abayahudi ariko kandi akagaruka cyane mu nyigisho ze yumvikana akoresha ururimi rw'Ikinyaramu, ururimi yavugaga neza cyane. Ururimi rw'Ikinyarameya nirwo rurimi rwa rurimi rusange rwo mu gace ka Yudeya kugeza i Yerusalemu nkuko nabivuze hejuru, ndetse banakoresheje Igiheburayo cyane nyuma y'urupfu rwa Yesu Kristo. Ikinyarameya n'ururimi rwakomeje kuvugwa ndetse no mu myaka yabanje kandi rwavugwaga ku bwinshi n'abasemite, aba bari abaturage ndetse n'amoko yari atuye mu karere no mu nkengero z'iburasirazuba bwo hagati. Ikinyaramea nanone cyavugwaga no muri Mesopotamia. Ushobora kwibaza nanone ese ururimi ruracyavugwa ruvugwa na bande? Reka nkumara amatsiko, ururimi ruracyavugwa rwose nubwo rusa n'urwacwekereye. Harimwe mu miryango y'Abayahudi ikiruvuga ndetse n'amatsinda mato mato avuga Ikinyarameya neza neza adategwa mu burasirazuba bwo hagati. Imirwano yamaze ibinyejana bibiri yatumye bavugaga Ikinyarameya bakwirwa imishwaro hirya no hino mu isi, bityo bakajya baburana umwe umwe akisanga avuga urundi rurimi bitewe n'uko yabuze abo baruvuganaga nk'imiryango n'inshuti n'abandi barakwiye imishwaro. Ururimi Yesu yavugaga ni ukuvuga Ikinyaramu gitandukanye n'Igiheburayo nk'uko benshi babikeka nanone. Ni ururimi kandi rwenda kumera kimwe n'Igisiriyake ndetse n'Igifenisi ku buryo n'inyuguti hafi ya zose zarwo zisa n'iz'Igifenisi. Ikinyarameya gikomoka mu muryango w'indimi z'Abasemite, ni indimi zagiye zibaho ahanini ziturutse ku ntambara yabaga yanyanyagije abantu imihanda n'imihanda yose, maze bakisanga bicaye mu itsinda ry'abantu bavuga ibintu byenda gusa mu ntambara zo kwagura zashyamiranyije cyane ibihugu byo muri kariya karere. Icyarabu kugeza ubu nicyo cyazicomotsemo kiraziganza ndetse kivugwa na benshi muri kariya gace. Ururimi rw'umwami wacu Yesu Kristo kuri ubu habarurwa byibura abantu hagati y'ibihumbi 500 n'ibihumbi 850 baruvuga, bavuga ingombajwi n'inyajwi neza neza nk'uko Yesu Kristo yabivugaga. Ubu Ikinyarameya kivugwa n'abasaza bitewe n'uko ibiragano bishya byagiye byinjirwamo n'izindi ndimi. Mu Kinyaramu iyo ushaka kuvuga ijambo Imana uvuga ngo Elah. N'ururimi rufite inyuguti zigera kuri 22. Amwe mu magambo ashimangira cyane ururimi Yesu yakoreshaga ni nk'amagambo yagiye avuga nyuma akagenda ahindurwa mu Kigiriki, nk'aho yagiye kuzura akana k'agakobwa ka Yayiro aravuga ati Tarifa kum, bisobanurwa ngo gakobwa ndakubwira nibyuka.
inkuru wasanga muri Mariko ibice bitanu murongo wa 41. Muri iki gitabo kandi gikubiyemo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo niho akoreshamo amagambo nka Abba na Efata akomoka muri uru rurimi. Reka mbashimire cyane mwese mwakomeje kubana natwe mu kiganiro ubwiru bwa Bibiliya. Ura subscribe ujye ubasha kubona izindi nkuru zitandukanye za Bibiliya, urusheho kwiga Bibiliya no gusobanukirwa bimwe mu bintu bimwe na bimwe wibaza muri Bibiliya. Toda mwari kumwe nanjye Isa Noel Kanijabo. Imana ikinyemeza cyase cyakwemeza nawe ku Imana iriho. Iyo ntago icyambe ntago z'ukuntu uri kwisi ntago zinuko hageze. Impinga TV.